Turabasuhuje mwebwe mwese abaduteze amatwi. Njye ubasuhuza n'ibihe kubakunda. Ni mu ntizi imbaraga dusigasira amateka, twiteretse intango mu ntizi umurindi dutambira inganji. Uyu munsi nteruye ngira nti ndi umwuzukuru w'Ababanda, bamwe b'indahiro idatana, abuze abasanga mu ndara, indora mu ndoro y'abeza, gakondo kabo karande kabanyuze kandi kababereye. Bakomoka kuri nde? Mbere ya byose, ukibumva uhita utekereza Nyirarukoco n'abahungu be babiri, Ntababa ndetse na Nkenekene. Ibi bisobanuye bidasubirwaho ko abo tugiye kuvugaho uyu munsi ari Ababanda b'Abakoco. Ariko duhereye vuba aha ngaha, twavuga ku musaza Secumu Yohani Batisita, umubyeyi w'intwari, intwarane mu buzima. Ucyumva ibi ngibi, wambaza n'amatsiko menshi uti: "Ese uwo mubyeyi w'intwari yari umuhanga mu kurashisha ibitwaro biremereye ndetse n'indege z'intambara?" Igisubizo ni kimwe: oya da. Uti: "None se yari impirimbanyi y'impinduramatwara muri Nyumba Kumi, perefegitura, teretwari cyangwa se igihugu cyose?" Igisubizo ni cya kindi: ndaguhakaniye. Ahubwo uyu yari umusaza ukora uko ashoboye ngo yimakaze imibanire myiza n'urukundo mu muryango nyarwanda, akaba impirimbanyi ntavugirwamo ikomeye cyane igendera ku matwara y'iyobokamana rya Kiliziya Gatolika. Ibi yabigaragaje ubwo yaterwaga ubwo butumwa mu 1960 mu ndahiro ye yagize ati: "Nzishimira umuhamagaro wanjye iteka." Zimwe mu mvugo zamuranze ubuzima bwe bwose, iya mbere azwiho nigira iti: "Mwese mu bumwe." Iya kabiri yagiraga ati: "Iyi niyo ndahiro yanjye Nyagasani," ashaka kuvuga Nyagasani Imana imwe. Iya gatatu, iyo habaga hari ikimukoze mu jisho cyangwa ikitamunyuze bidasubirwaho, ahita avuga ngo: "Regaho ni umucogoro dorere." Yashakanye n'Udafite Bernadette, babyarana abana icyenda, bivuze ko bakomoka mu gisekuru gikurikira. Ni bene Secumi wa Rugererandekwe wa Ngerageze wa Bitero bya Murindangabo. Ku itariki 9 z'ukwezi kwa gatanu 2005 niho yitabye Imana, aho abamukomokaho bemeza ko ari umunsi w'icuraburindi kuva ku mwana muto mu rugo ndetse n'itungo ryo muri urwo rugo byari byamenye ko umusaza w'intwari yitahiye, yaryamiye ukuboko kw'abagabo. Mu bukristo yabatoje, bakomeza bagira bati: "Tuzashima ubutwari bwe yatugaragarije." Nubwo bakomokaho amashami idini abiri, ab'imyemerere y'Abadeperi b'Abaprotesta n'Abakirisitu Gatulika, igice kinini kigize umuryango we ariko bose ni umwe. Iyi tariki ya 9 ivuze byinshi muri uyu muryango, aho ari wo munsi umusaza w'intwari yatashyeho. Abandi mu bamukomokaho, ni umunsi bahaweho amasakaramentu, abashyingiwe ndetse n'abibarutse abana babo b'imfura. By'umwihariko ni itariki itazibagirana muri uyu muryango. Secu Yohani Batista n'umurage yasigiye abana be, baramusabira bagira bati: "Imana imwereke iteka."